ngo you playing with fire, fire burns. No kuvuga ngo niba ukina n'umuriro iyo ukandagiyemo nibwo uzumenya neza uburiribwe bwawe uko bumeze. So there was ariko yatanze n'intuza n'uburyo yatanze recommendation aravuga ati niba mushaka kwigaragambya. Natwe twarabikoze ariko igihe twabikoze hari ku cyumweru nta abantu batari busy mu mihanda batarimo baracuruza bagira gutatuje baragenda turagenda tuja kunuza kuri parlement tuvuga ibibazo byacu. Namwe niba mukeneye mugende mucunga umunsi cyangwa musabishe babahereza umunsi nko ku cyumweru nta traffic zihari abantu batari busy muri Kampala mugende muje kuvuga ibibazo byanyu ariko murazana umutwe munini muze mutesha abantu muza umwanya wabo mukandagira mu nyanya z'abantu ku mihanda turabereka icyo tugomba gukora kugira ngo akubize ibintu birangire niko kuvuga ngo murakina n'umuriro. So kwerekana ziriya modoka ziri hara mu muhanda twarabibonye ndagira ngo hari muri 2018-19 yakoze igitangaza hara muri Kampala akubita abantu tefu. Kuri ajya avuga ntajya atinda muri benshi aravuga yarangiza ka deploying witambike mu muhanda nuhasiga ubuzima azaburana nyuma kandi yanabivuze aravuga ati igihe nagiye muri koti hari icyo gihe ubwo niba ukeneye ko tuzara muri koti tuzohurirayo kandi bwa kabiri ubikeneye ubwo nuko bizagenda. Ariko rero ikintu cyo kwigana mugane ni cyo agarutse mugane ukomeze muzane ibintu byo kwigana abandi ngo babikoze iriya ngo nabo murabizanana mu Buganda ngenda bereka icyo nshobora gukora. So muri makeya no kuvuga ngo nibi mbunda zageze hari amamodoka yageze hari ya police zari deployed muri Kampala yabivuze kandi ni kuri yakose nyine icyo kiri bubeho kiraba ariko abagande nabo ni abantu batorosha nabo bagira umutwe ukakaye mu mutwe nyine wabo nabo ni abantu bameze nk'abasazi. So igishobora kuhaba Bobi Wine guburiya nabwo abafatiyemo kugira ngo abone ukuntu afiyoringa nyine agenda yiwe cyane cyane abapoza nyine niyo nzira. Ariko kandi mu by'ukuri tugiye kureba usanga n'ubundi hariho n'izindi influence za politike bitanajanye cyane cyane n'ibibazo wenda abaturage barimo barafacinga ariko ugasanga harimo abantu nyine bo muri politike bari babapoza bafiyoringa izo ideas kugira ngo bararinga abaturage batangire bahagarare berekane ko hari ikibazo mu gihugu kugira ngo bashobore kugira ate kuimpozinga ama agenda yabo. So that's what I see. Ntabwo bikanganye cyangwa se bitunguranye kuba byarabaye muri Kenya ejo bundi bikaba biri bitangiye kuba mu Buganda none ejo bundi byarabaye muri Nigeria n'ubu nyine nakavuye naho kariyo n'ahandi n'ahandi. So ntabwo ari ibintu ni copy paste tugiye kureba. So ariko akenshi usanga n'ubundi opposition side iri behind it atari cyane kuvuga ngo nguwenda ni kuko abagande muzuko ni mu bantu babayeho mu mahoro muri freedom Uganda ni ya mbere pe. So rero ikindi cyo wajya kurebera rero mu buzima busanzwe nta muturage mu Buganda urara ubusa ntawe keretse adafite ahahinga yana bose. Rero ni mutangira kuza mugakandagira mu nyanya z'abaturage mukabuza imirembe mugane w'abanyankore muri 59 akifite 11 years old acumugani wo uko boneshereranaga hari uwabidusobanurira icyo yashakaga kuvuga nico ke yajaga muri koti yavuze ati njewe ndibuka nari nkiri umwana igihe bwa mbere nagiye muri koti ni igihe yaragira nka za se noneho arangije ava mu nka ata inshingano yari afite zo kuragira inka bamuhaye ngo ajya gukina umupira. Amaze kujya gukina umupira inka ziragenda zijya kona zirya intuza amasaka y'umuturage bamujana muri koti nibwo bwa mbere bamujana muri koti aravuga ati icyo ngenda nifite imyaka 11 ariko tugiye kujya muri koti data arambwira ngo nitugerayo njye mite nemera mvuga ati njyewe ndemeye ndi guilty y'ibyo murimo muravuga. So naho ngaho yabikuye ariko ari kuganisha kubirimo baraba uno munsi wa none no kuvuga ngo mu gihe murimo murasiga inshingano zanyu mwagombye kuba mukora zo kuhahira abaturage banyu n'ababyeyi banyu n'imiryango yanyu mugata umwanya wanyu ngo muje hano mu mihanda
ubwo nyine bivuze ko mwapleadinze guilty. Icyo umujaji ari buze gufataho umwanzuro biravana n'umujaji. Njyewe ku giti cyanjye niko nabyumvise. Ni ukuvuga ngo wataye inshingano zawe uje kudutesha umwanya kutubuza amahoro, ubwo ngubwo njyewe ni njyewe uri bu deciding uko ndi bukubwire. Niba uri kubizana mu bujyaji, you don't know Uganda. Uganda niba wumvise ijambo rya perezida yesterday ku bantu kimwe mu bujyaji yavuze ngo yesterday wewe nuza njye ndahita mi no yesterday Museveni ni ukuvuga ngo ikintu yakoze yamanje gutangaza ko agomba kurinda ituze ry'igihugu n'abaturage bari mu mirimo yabo. Aravuga ati niba mushaka gukora ibyo bintu mujye muri zu cyangwa mujye mu ishyamba cyangwa mushake yabahaye referensi yaba mugoregeze kwiyantuza bashaka ahantu bagende bigaragambye iyo bave mu baturage. Urimo kumva bro, yesterday muri izo modoka zirawe hejuru. Yesterday umujyi bawudiprowinzemo amahe. Umujyi wa Kampala bawudiprowinzemo abasirikari nta mikino. Kuko bira bintu byo kuzana muri byo kujya mu ntego muri Kenya. We Kristina uzamuke uzamuke uze utange igitekerezo kuri ibi ngibi. Iyo nkubonye wazanye ibintu bira byarangiye ngo ihe ibyawe ukavaho ukamenya ko wakoze amakosa bikarangira. I move on. Byarangiye. Uzamuke utange igitekerezo cyawe nk'abandi tugire kome tushyira ku byo maze kugubwira. Tanyitekereza ku byo turimo ariko ibintu byo kujya muzamenya makarere ntabwo ari njye babwira akabwirwa inkuru mbi bose nabirebaga muraho ariko mwaramutse. Good morning everybody. Ntabwo nakwemera, ntabwo njye njya mbi ndyarya, ntabwo waza muri space ngo nkubone waraye uza muri isukari ngo nkureke, ndabanza nkagutatura ubundi tugakomeza. So mwaramutse ariko so nuko bimeze, nta mutima mubi bihita birangirira aho. Twihuta ibyo uri kuvuga Fazi, ibyo uri kuvuga Uganda Museveni yamaze gushyiraho akadomo kuko ntabwo yakwemerera abagande ko bakora nk'ibiri gukorwa muri Kenya. Ibyo kujya gukora copy paste nta hantu ngo demokarasi n'ibiki n'ibiki abantu bari gukora nta nzara. Uganda niho hantu my friend umuntu wese akora ku kintu bita ifaranga. Museveni yararekuye buri muntu wese arakora kanakana kakabona. Uganda nicyo gihugu kiri open gitanga amahirwe ku muntu wari we wese, waba uri umwimukira, waba uri umunyamahanga, waba uruwahe. Uganda iri open. Uganda imeze nka Amerika. Ni naho hari ibiryo bihendutse Godfather. Uganda bitanu ari nka 150 y'amanyarwanda urarya ukaburudika. Uragenda ukarya igikomando, ikintu bita ifarini barakigira, bagira ikintu bita ibishyimbo ku bwinshi. Ku buryo 150 y'amanyarwanda ugenda ukarya. Urimo kuba abaturage bari kuziza leta nyine kuyiha kubaha ibiryo biricira. Mbaba barere nyumvire. Kusuvuze iki? Uganda buri muntu wese Uganda umuntu wese utari umunebwe Uganda arakora akabaho my friend. None bari kwigaragambya kubera iki? Ntega amatwi. None se Kadafi bamukuyeho bigenze bite? Bari kwigara kubera umwijuto. Uganda niho hantu ukari bitagenda neza, baravuga ko yena remu cyangwa abanyankuri bamaze hafi imyaka 40 ku butegetsi. Ibyo ngibyo kubategeka abantu bamwe Museveni amaze igihe kirekire ku butegetsi, ariko uza abantu bijuse uriya. Ariko ibaza ahantu umuhanzi nka Bobi Wine aza yari umuhanzi uririmbiye kadongo kamu akisanga bakamuhereza akagira freedom yo kugenda akajya muri parlement akaba umudepite, akumva bitamuhagije akavuga ngo arashaka kuvanaho ubutegetsi ngo arashaka kuba president, bakamureka akabaho. Mumbwire umupoza mu Bugande bajya bica, ariko ntabwo ushobora guhungabanya ituza rya rubanda. So ibi ngibi rero uyu mugabo yabyanze kabisa, bitavuze ko hari bitagenda. Urimo kumva icyo ngibyo? Ntabwo ngiye n'umuvugizi wa leta ya Uganda, ariko ngiye nk'umuntu wabaye Uganda nakubwira ko ubutegetsi bwa Uganda bro sha hariya mahirwe umuntu wese arayaboneye, uri umukozi urakora ukabaho. Urumva umukene akava mu bukene bitewe n'umuhati wo gukoresha umurimo amaboko ye yakoresheje neza cyangwa ubwenge bwe, babaho. Ibindi bitagenda by'abanyagihugu njye ntabwo nigeze mba nk'umwenegihugu, ntabwo mbizi. Ariko noneho njyewe ibingibi ngiye kubiprenga nka firme. Nituza kureba ayo mafoto ari aho hejuru, Uganda ntabwo bakora nka biriya bintu byo muri Kenya. Abagande biriya barabahise bajya muri Kenya ngo kujya gufasha abanyakenya ngo nabo bazaze kubafasha. Uganda you cannot do that bullshit. Ntabwo bikunda. Uganda baradiprowinginga bo murebe ibyo bimodoka hejuru murebe ama video. Ahangaha ni ahantu bita kuri Mutasa. Hari za modoka iri gukata ahantu bita kuri Mutasa, ubundi bizira building muri kureba. Murebe kara ka video, zira building muri kureba niho bacuruza amatelefone ya mbere avuye imihanda yose y'isi. Urimo kumva? Aha kuri Mutasa hano ni downtown, ni munsi y'amapera. Allah bi.
reba ibimodoka bari reba imodoka z'intambara bagira ngo batewe urabona so dukomeza tuganire ariko ikintu babwiye cyo kimwe ikindi abagande batandukanye n'abananya Kenya abagande bagira ubwoba kubi niba mara kurasamo babiri abandi barajya kugikwa mando batuze so Janet genda maso yeah Godfather uzi Museveni as much as I voted for him long time ago ububambwe ku voting sinamvotinga simply because Museveni yari yakoraga mbere ariko ubu ngubu niba ari ugusaza niba ari iki he's not moving forward the country igihugu cya Uganda nagikuriyemo ndakizi ukuntu kera yamuvingaga ibintu ashyira a building igihugu agateza imbere igihugu right now Uganda as much as ari abahinzi bakeza bakabona cheap food ariko igihugu ntabwo gitera imbere kiri cyari hahandi kimeze nka stagnant water amazi atamuvinga so niyo mpamvu ureba ba mu Rwanda bahari Godfather uyu mugabe iba yakoraga nka muzeyi wacu wo mu Rwanda Uganda would be the best country in all Africa kuko irahendutse ireza nta misozi igira it's like bagira organic food mbese ni igihugu cy'ubutunzi cy'ubukire but right now Museveni nta kintu arimo ku developing usubiye Uganda nk'igihe twahabereye today ni ghetto it's a ghetto country twebwe aho twakuriye tubona ibintu byose bishining ari like ari nka United Kingdom for example ubusuye Uganda ubona yarabaye back yara corruptinze so reka tubivuge for real tubivugisha kuri Museveni he has to improve otherwise iba twabonaga ukora neza for example n'abahaye urugero rwa muzeyi wacu wo mu Rwanda tukabona umu president nkuri akaba ari we noneho ufata Uganda Uganda would be the best niyo input yanjye iyo input yawe rekanze nkubwire ko ntago aho ngaturi kugereranya abayobozi biraza kugaragara nabi ni urugero urwo rugero ngiye ntago ndushaka aho ngaho mureke tuvuge kuri Uganda nk'abantu tuba baturanye ariko ntimuze kugira ibintu mu balancing mugira ndabizi ibintu bigenda bakabitwisting bakabifata ukundi ukavuga ngo abanyarwanda bavuze gutya ntago mbishaka turi kuvuga kuri Uganda Godfather ngiyewe nta gihugu ngira nahantu nagiye ntibaramubwiye n'igihugu ndi sans papier naho navukiye ntago nigeze kuba nasinda atoraho sinzi kuba atarabizuzi urumva rero ngiye Godfather ibintu byose mbivugaho ntago ndanga mutabanga eh nta nungo ndanga nuko tukoresha ikinyarwanda nuko ruri iminsi rwonye so ntago ngiye ndikuvuga ntago ni space ntago turi kwibona nk'abanyarwanda banange space ino si abanyarwanda neda nze ndi mu Kongo banange sarwe ku murabere Uganda naye nugira urunyarwanda kusinga indara mukitegera audience yange bogira urunyarwanda naye nze ndi mu Kongo especially najeze ku mu Kongo am a social media influencer manange siri na country siri nansi binzo bagenda ari kwa bwira kutinye oya no urumva abantu baratwistinga ntabwo mashaka kugira ngo kano dufite burano dufite abakanda nzugi baba mu Buganda bavuga ikinyarwanda bibiwerewere so ntabwo kugira ngo baze guhuza ibintu rero urumva nze ndi mu Kongo siri mu Rwanda naye ka turabe Uganda yensi ndunji nze ndi mutabani wa Kabaka mu rubiri awe rubaga ucitegera awe kisanja mwana gwe kare tugende maso aha Manixi warakurikiye space y'abagande kuva yatangira kugeza uyu munsi aha uvanyemo iki ko icyongereza cyawe nawe ari tura tugabane niwanga bimeneke ya uvugururira umwe nk'inka muri bikera wabashije kumvamo uri mu bantu bize nabi komeza sorry what of the mic okay allez-y fungura mic yawe urakoze pamugane nubwo bavuze ko niza nabi ariko narize ntago ndi nkandagira bitabo ngerageza gusoma nkanumva nubwo ntabasha kubisobanura neza ariko ibyo nakumva nabisobanura buri kusubiza kandi ntabwo bajya bansubiza ngerageza gusubiza ubwiza ukuri kuri aha ngaha nuko Museveni ntago ari kwatakwa n'abaturage uko umwe muri kubivuga muri la space harimo umudepite niwo ushoje baramubwiye ngo deputy wa sinzi ibyo bavugaga bindi byabo byo mu biganda nk'ibyo ari kuvuga
ariko bamuhamagaye nka depite niho muntu ushoje space arababwira ati tugomba kujya kuri parliament abivuze mu cyongereza neza cyane neza cyane arababwira ati mugomba kujya kuri parliament ingaruka zizaba tugomba kuzakira tugomba no kuzirenge warufunguye space atarajyaho kuko bari yazamutse ntabwo nzi ko ari nawe uri buze gusoza space ko bavuga ko bigiye kugira mbonye ushizeho breaking news Uganda kugira ngo n'andi makuru mashyashya nge nsubiyeyo niyo mpamvu nkuhandikiye muri DM ndakubwira ati ibi bintu ntabwo ari ibya ntabwo ari iby'abaturage ni guverinema iri gusenya ni bamwe muri guverinema bari gusenya guverinema ihari ntabwo bimekinga sense ya ni bamwe mu badepite barimo kugira kuko ibyo ni ibyo ni igihe wa Uganda uri kuvuga nayo uzi wayireba guri ibyumba ukareba impaka y'Uganda twa twabayeyo reka dukomeze twakire reka mbanze nsoze hari n'ibindi by'umwe yavugaga muri Nigeria bira bya Nigeria bajye batandukanya Tinubu na Museveni Tinubu ni umusaza utangiye kugira icyo bita disability ameze nk'uyu musaza waha muri Amerika ariko Museveni ni umusaza uri strong kandi ugifite capacity yo kuyobora abantu ikindi bajye bamenya batandukanye abasirikare n'abasivile mu gihe cy'intambara murakoze Museveni urakoze cyane niyo yaba aya masaha byakozwe na vice president wa Uganda cyangwa na prime minister bamushumikana nabo ibyo ngibyo ntabwo yabizana ibyo ngibyo kuvuga ngo nabantu b'abadepite reka nzuraza kureba ukuntu biri buze kwendinga hapo ibi ngibi ntago bashobora kurisha ibyo ngibyo ntago babirisha urumva nta kindi kugira ngo urakoze cyane nibyo kwa gutanga makuru Nomadi are you there Nomadi guri ubang tumuri Love, are you there? Daddy is girl. Are you there? Yes, I'm there. Good morning, everyone. Good morning. How are you doing? I'm doing well. Where are you from? I'm from Uganda. Excuse me? I'm from Uganda. Godfather, uradututse ibyo bintu abantu bavuga ikinyarwanda baba Uganda. Even no, it's not good. Ikinashaka kuvuga embera simbi ni uri Kampala oba uri Ntungamo is a good space ngandi leti I just joined naye mpuri the genetic statement is what ngo bamubwiye ngo atore President Museveni ngo nashobora kongera What do you think it deserves the seat? Ninde awona akwiriye ku taking over the seat to do the best that she said like she said. Ikindi niba ashaje niba atagikora ibyiza nko babye expectingaga. Museveni is not God to put everything right. Museveni doesn't work alone. He's not Holy Spirit to be everywhere at the same time. What he has done is enough and good for Ugandans, and we are happy. We appreciate him. Niba hari bitakigenda neza. He did his time. He's old, but it has been. Rero umubyeyi wawe yashaje akagira maso. Mugwa ko se yashatse na. Gerageza mic yawe ekuteri uzikuremo kuko hari ahantu uri kugenda bigacika hanyuma utubwire how is going icyo nge nasaba nka Museveni ahubwo yakumva ibyo basaba niba bona bigoye cyangwa se abona ari ibibazo bishobora kuba byatuma yica abantu akaba criminal ari umusaza kandi n'umuntu nta criminal cases afite
yare ku muhungu we ugiye gushaka indi mavuga uyu musabe ntabwo hano twe turi gusesengura ntabwo we nyine yatera konkludinga konkludinga ibintu uri kuvuga ntabwo uri kunyubaka ya nyine ngende ku ntabwo byakubaka kubera ko asabwa guterwa kudeta n'umuhungu we kugira ngo abashe kumukavaringa niba hari n'amakosa yakoze agiye naho natakora iriya kudeta iri constitutionnelle Museveni bizaba nk'iby'abandi bose murakoze kajumba bwire urukumva muri ya reka nkubwira ntabwo n'umunya politique ariko nyine nuko ntakundi nyine ubumbere ya kasa mutwe ufata ibintu ugavanga amahurunguru ukavana na ice cream ugatushyiramo igikoma cya sosoma ugatukagenda ugashyiramo isukari ugashyiramo ivu byose ukagenda ugakuhurizamo ugakoroga ugasukamo icyuya kingwe aha gisire ikigarasha ufungura mike uvuga amahombo mpite gutumura ibintu uvuga uhibugande kuko ndabizi gisire fungura mike yawe ya budufada nafunguye mike rwose uri kuvugira hejuru aha akuse kucyukunda kucyugira amahane ukagira igitugu cyawe n'icya Museveni n'umuprezida ushaje yafashe ubutegetsi igihugu kigira nk'inzu yiwe ibyo rero ntabwo ari byo dore barashaje bagombye kuvaho nabandi bagakora abaperezida bose b'abanyafurika bashaje navugiye muri en general bose bashaje ya nta kuntu umuntu ushobora gutegeka akajya ku butegetsi akayobora imyaka 40 imyaka 30 bivuga yuko ni ukuvuga ngo abanyagihugu bose baba basuzuguwe nta n'umwe ufite ubushobozi nta n'umwe uba warize ku buryo ashobora kuba yajya imbere nawe ngo akomereze aho abageje se kuki afata manda ya mbere agafata manda ya kabiri kandi usanga muri constitution ziba zigenga ubutegetsi umuntu aba yemerewe manda ebyiri Putin yayoboye amaze kuyobora manda zingahe Putin aha urumva uzanye urugero rw'Uburusiya ubushize nazanye urugero muranyirukana muramwubita kuki iyo tuganira ubushaka ko wowe umuntu avuga ibyo ubushaka kumva mu matwi yawe bikuryohera kuki utumva ko ushobora kubitekereza by'umuntu bigukiranye komeza numve uvuga uburyo ngo utumure yeah oya ntumure ntugakoreshe iryo jambo ngo ndumure ndaguhobagiza kuko urabizi ko ntakeza kawe gukurutini wowe umva akeza kanje karahari kuko iyo tuganira tuba turi kuganira ibintu byubaka nawe utabasha gushyikira ibitekerezo byanjye ariko nawe ibitekerezo byawe urabivuga habishyikira nkagira uburyo mbyumvamo ariko bivuze ko nje nawe tutaba abanzi urumva noneho biriya muri kuvuga ngo ubundi ipawa reka mbushe kuvugana umva ujye mureka ibyo bintu ntabwo turi abakunzi kavuge ndeba numva reka mushe ku bugande gatoya i bugande rero buriya muri kumwumva oya ubungubu agiye kwandika avuge ngo neto yakanjye ngo barayikase urumva uranyibira gutufata imbaraga z'igihugu ni abaturage mukorere bakorera abaturage ibyo bashaka ubundi barebe uko batazagira amahoro niba manda ari ebyiri ziyobora uveho abandi nabo bajyeho gutyo umusaranganye ubutegetsi sibyo afurika bibaye babigenza gutyo byaba byiza rwose abaturage ntawazongera guhubagira ntawazongera kwitwa ikigarasha ntawazongera kwitwa umwanzi w'igihugu abantu mubita ibyo mwishakiye kuko hariho bamwe baba mwaho mwabahubagije niyo muhubagije iyo afurika yepfo n'imvugo yawe n'imvugo yawe wowe uburyo ukoresha imvugo zawe wowe mbona wahubagiza abantu erega erega buriya none se nyenga bitekereza mufite mutekereza ko ariko bira bizahora kuri erega buriya buriya ubutegetsi bubashyiramo n'imiyaga kuko iyo nyenga bitekereza n'ubwo buzi bugira mugenda mushyira mu bantu babashyiramo imiyaga reka azaza undi muntu ufite amatwara mashya tangire kubakanda ijisho
genda urugero ureka ariko reka mubaze gato ureka nze ibugande urebe ibintu mwigira mugenda mukavugira wowe rinda kwirukanye ntabwo uje mwira nguza mu gihugu kubera iki waje mu gihugu waje ukaza gukora ibikorwa bya remezo mu gihugu udasubirayo wongera kurusenya ukabisenyera hanze y'igihugu kuki utabivuga waje mu gihugu nta bikorwa remezo ufite mu Rwanda ndakubaza nta bikorwa remezo ufite mu Rwanda nta bintu ukora ntabwo bene wanyu boherereza amafaranga cyangwa batunga hari umuntu mbwira umuntu uri mu isambu yawe yambuye warangiza mwagera hanze ngo ubutegetsi ngo mande ebyiri ebyiri ibi bintu ntabwo ngiyewe muramutse uje ukanenga kunenga ntacyo bitwaye ariko ntimunenga murasenya niyo mpamvu rero kuza kumbwira ngo ukaza hano niyo mpamvu n'ibitekerezo byawe ntabwo tugomba kubiha agaciro kuko byonyine niba udashobora kunenga ukaza usenya ntacyo kintu tuvugana kankubaza ikintu kimwe wowe kugeza amasaha udabizi ko wishimiye akaduruvayo kuki mwumva ibintu byose bigomba kuvanwaho n'amaraso no kumena no gusenya kuko reka nkubaze gisire mu magambo makeya ibintu biri kubera iyi myigaragambyo y'ibugande ni namutsiba bagasenya Kampala bagasenyagura ibintu kuko abaturage bari gukora ibiri mu burenganzira bwabo biragushimisha oya ntabwo nishimira yuko abaturage bapfuye cyangwa basenye cyangwa batwitse ahubwo icyo nakwishimira ni uko yakora ibyo abaturage bari kumusaba akabikora akabibakorera batagombye kujya guteza imvururu kujya mu myigaragambyo icyo kintu gihe nicyo mbashyigikiye sibyo tuba dushyigikiye amahoro gihe mbashyigikiye amahoro gihe nkunda ikintu cyose kizana amahoro yanduzunze tuzana ariko rero nawe ugira indimi nawe none Uganda nta mahoro ahari iki nicyo kigarasha kidashobotse nyaguhambirwa we ejo sundi wari uri kutubwira ngo nta mahoro ahari mu bihugu ngo badashobora kwigaragambya ngo parirema ngo bibe nko muri South Africa utubwira ko ngo utarabona igihugu ngo bameze nko muri Kenya ngo nta demokarasi bihari siko ari kutwibwira ejo bundi no wanyumvishije nabi ya none se demokarasi reka tugendane gatoya ubundi demokarasi ni iki demokarasi ni iki dukomeze tuganire ndabizi iki ngiki kiraza kutuvuga ngo njye njya mwita kivume ngo ariko ngo ni gisire reka dukomeze ndashaka kugira ngo umuntu wumve n'ibitekerezo byo mu matwi yabo nta keza kabo ntabwo nongera guhinjira ntagire umuntu ukizamura reka dukomeze who is next Clay wabangaba ndabazi bapureyinga nk'aho ari abantu b'abanyamahoro amahoro yahehe ko muzi ko asenyerwaho fata ijambo fadi manzugi kandi jiri nari nshaka gukosora ikintu kimwe abantu bakunda gukoresha ukagira ngo ni ryo jambo mu by'ukuri risa nk'aho ridefining demokarasi uburyo demokarasi cyangwa se ubuyobozi cyangwa se ikibereye abaturage iki ni cyo kuvuga ngo hagomba kuza abandi bashasha sibyo sinjya amenya niba ubuyobozi cyangwa se igihugu cyangwa se insititi iyo ari yo yose cyangwa se demokarasi iba determined n'ubushasha bw'umuntu umulidere umuyobozi ni karite azana ni produit a producing azifite inyungu umuntu niba uwo muntu afite izo kalite ni umuyobozi otherwise undi ufite izirenze izo afite agomba gupruvinga ko afite iyo kapasite yerekana ko ashobora gutanga ibiruta bya bindi wa wundi ari gutanga bigatuma umuturage wumva ko niba uyu muntu ari kuzana kino kintu njyewe nari nkibuze kandi uyu nguyu adashobora kugitanga kandi akaba afite n'ibingibi n'uyu nguyu ari gutanga kubera ko nta muhereza iyo chance yo kunyobora so rero ntabwo numva impamvu iyo twumva ko demokarasi ari uguhindura gusa ibihari tukumva ko dukeneye ibindi tutanafite options yo kuvuga ngo dushobora kwerekana aho biva n'aho bija ndetse n'aho bitandukaniye n'ibiriho umuyobozi iyi demokarasi tujya tuvuga n'abayizanye n'aho iva burya definition yayo nicyo uyu mugabo yarabajije ngo se udefininga demokarasi nk'iki kuri wowe sinzi ko wenda demokarasi ari ukuvuga ngo tugomba kuzaba duhindura ubuyobozi every month ngo nibyo bitwerekana ko turi abademokarate ego dufite buri muntu afite amahoro afite development afite iki no demokarasi n'aho umuntu ashobora kubaho ntawe umuhutaza akagira iterambere akabaho yibeshejeho akagira innovation ku giti cyiwe ndetse no ku muryango wiwe akabaho afite uburenganzira ntawe umuvogera
iyo niyo demokarasi. Demokarasi ntabwo ari ukuvuga ngo dukeneye ngo umundi muyobozi ngo runaka ngo ufite ngo kalite ngo zimeze gutya. Ese iziriho zo wazishimye ko ziriho? Noneho uvuga ati hari icyo iziriho zitarimo ziragezaho dukeneye inyongera y'iki niki niki. Burya hari ikintu Obama yavuze niba ari Obama yavuze ngo ntukajye ubaza leta cyangwa se guverinoma icyo ishobora kugukorera ahubwo ujye wibazaho w'icyo wakorera leta n'igiki cyangwa se igihugu. Okay. Igihugu ntabwo gikorera umuntu ni ukorera igihugu. Rero ntabwo uvuga ngo we expectinga ko hagomba kuza abashasha kandi nawe ubwawe utafite iyo quality utayibona utibona mu bwo bushobozi bwo kugira ico delivering kugira ngo uwongere kuri wa muntu. Sinzi mu mama wabivuze hano ari mu Buganda aravuga ngo Museveni ntabwo ari imana ngo ntabwo ari umwuka wera ngo abera ahantu hose icyarimwe. Leta ni city ifite ama department ifite abakozi. Ni ukuvuga ngo nawe wakagombye kuba umwe muri abo bantu baza nibyo bitekerezo ufite mu kubaka igihugu ariko ntuze ube umuntu wo gusaba complaining every time ariko udashaka kugera n'itafari nari mushaka kugihugu kugira ngo cyubake ntabwo ubuyobozi bwiyubaka abantu nibo bwa ku buyobozi urakoze abagabo bari seriye hano ubuze bodi fama kanu gato wahide hanyuma tugafate gavi ariko dufite abantu hano baje kare dufite Dr. uyu ngu Dr. Cedros tukagira loops tukagira wa mukobwa w'Uganda yagarutse ntabwo ari Uganda Harry tukagira David yazamutse tukagira Daddy's Girl so fuga ukantu gato yadufate Daddy's Girl haze Gavi abantu oya hakurikiraho Daddy's Girl umuntu utamanitse ikiganza uguhita unimanura ntabwo anga turi mu kabari ko kwa mutwe my friend maniki ikiganza gukurikiza ubone mudafite ikintu cyo kuvuga umanuke hano niko bigenda terms and condition ya mbere c'est tout ya bonifa nge ikintu nshaka kuvuga kuri icyo kuri ibi ni nk'ibi Fadira yavugaga mu kazi gasanzwe no muri ONG naho watsa kazi barakubaza ngo experience yawe wakoze muri ibi inganite ariko usanga mu byo twazanye ngo bya demokarasi by'abantu bashaka kuyobora ibihugu no guhirika mu bihugu ugasanga umuntu ntigeze ayobora n'icyo mu Rwanda bita isibo ntigeze ayobora n'urubyiruko byibura rugera kuri 400 ariko yagera aho ageze atwara taxi voiture afite views agize gute afite uko ashuka abandi kuri social media akababwira ngo kiriya gihugu cyo muri Afrika ngo bubiriye ntibigenda biriya ntibigenda ibyo bintu byose avuga ngo ntibigenda nibyo asoma nibyo yumva nabandi ntacyo yabayemo nta nubwo abo baturage bamuzi ngo uwo muntu yakoze iki yenge numva ahubwo hakabayeho n'amategeko nshinga mu bihugu asubira inyuma akabaza abo bantu bashaka ngo guhirika ngo na barevirusi gumuti ariko se kuki kitabonerwa umuti what are the forces zirimo gutuma hari ahantu karakarere karimo gahora karimo intambara muzi ubutunzi buhari n'abantu bafite ibibuga by'indege bagenda bagacimba intuza ama minerals bagapakira bakajyana iwabo nta munyafurika ufiteyo ikirombe gifite n'indege n'ikibuga cy'indege why do you think ko uyu munsi niba Uganda ihiye tugomba kubyishimira ni uyu munsi niba Kenya irimo kunyura mu byinyuramo tugomba kubyishimira Sudan yatangiye ari South Sudan uyu munsi ni Sudan yose kuki tugomba kubyishimira and why does it happen we need to be more deeper tukagira deeper analysis ya geopolitics and who is behind it niba abanyafurika dushaka revolutionary dufite our way of doing it tugenda gushaka muri ancestral practices niko Rwanda rwibatse bagiye gushaka what happened in the past aba ancestors bacu bakemuraga amakimbirane gute niyo kintu cyatuvanye mu rwobo niyo kintu cyatunye amakimbirane mu Rwanda hagarara niyo kintu cyatunye imyaka 30 ishize nta munyarwanda wicwa kubera iki kubera we realized yuko the imported way of doing things it's not going to help us ariko nitujya kudiginga muri homegrown solution bizadufasha so please godfather no muri space nukajya uhabana ijambo baje kwatsumuriro nituze dushaka solutions zishobora kuduha imbaraga ariko abantu bazaza kuvuga ngo muri parliament ntibarwane ibiki kurwana ntabwo byigeze biha Afrika umunezero ahubwo if anything it destroys us to recommend cyangwa ko I'm very very nervous about this ndimo ndabazwa no kubona
abantu bitwaza ngo urubyiruko rwacu n'imbaraga zagombye kubaka igihugu, urubyiruko rwa Kenya, urubyiruko rwa Uganda n'imbaraga zagombye kubaka igihugu. Uyu munsi barimo kuzikoresha ba destroying igihugu. And we should say no. We should not never accept it. Nta nubwo tugomba kubishyigikira na gato. Mwakoze cyane, ntabwo nari kugira ntabashuhuje. Thank you so much. Urakoze cyane, Gavi hangane gato so hobe. Dufate Gavi. Okay, je ntago mvuga byinshi. Icya mbere usanga abantu twirirwa turimba demokarasi twebwe tutanayizi. Demokarasi ntago tuyizi, twirirwa tuyiririmba. Icya kabiri ntago tuzi gutandukanya demokarasi na good governance. Kuko tugiye kujya muri demokarasi, Uganda ifite demokarasi kuko ni ubutegetsi bwashyizweho n'abaturage. President Museveni yari yamamaje atorwa n'abaturage. Abo bantu bavuga bagiyeho bose ari umugore we yari yamamaje umudepite ajya mu nteko. Ubu ngubu iyo ugiye mu nteko ushobora no kubona intebe yo kuba minisitiri uhagarariye aho ukomoka. So, ibyo rero ni ibintu kenshi usanga umuntu afite ignorance y'ubwe aravuga demokarasi nawe ubwe atabasha no kuyikoramo. Nuvuga ngo iyo mvuze gutya nuvuga ngo wowe utari wowe wimenya ngo ubashe kwikora structure yawe, ugakora structure y'igihugu, ugakora structure ya perezida umaze imyaka runaka afite experience ndende. Bagiye babivuga ni ukuvuga ngo iyo ugiye gushaka akazi habe na hehe bakubaza experience, aba bantu bafite ama experience kurenza abandi. So, ariko ugasanga umuntu from nowhere araje kubera yuko ati demokarasi bagenze gutya. So icyo navuga ntago ndenza ku byo Chantal yavuze na bagenzi banjye, hari abagiye babivuga. Igihe twebwe tutazimenya ngo tumenye ibyo turimo, kwanza tubanze dukore na structure yacu bwacu, tumenye icyerekezo cyacu turiho turavahe tugeze hehe, bizadufasha kugira ngo twubake imbere hazaza niyo demokarasi tuyimenye. Uko ibindi byose abo bose bavuga demokarasi aho iva hano ngo bari bahagera ngo barebe uko hameze, urumva. So icyo rero navuga ni uko dukwiriye kwikunda kwanza, tukagira resilience mu byo dukora. Nabaye Uganda nahakoreye, narahigiye, narahakoreye kenshi. Nta n'igihugu muri East Africa gifite freedom nka Uganda. Kuko Uganda urabyuka ntabwo ushobora kubura, urabyuka ugakora, ura ushatse nabwo wanakwiba, ibyo birakurebwa amategeko yagufata akaguhana. So icyo rero bakeneye Chantal yabisubiyemo n'uwavuze mu kinyankore ni ukuvuga ngo ni ikintu aba Western bashyizeho, kuko ntago bashaka ntago babona neza uburyo batwara cyangwa basahura cyangwa bategeka nk'uko bategekaga. Imyigaragambyo yakaze cyane igihe Uganda yangaga ibihugu byo muri Western kugira ngo bicukure peteroli biyijyaneyo yongere bigaruke. So batangira kunyura muri za babesige. Ndabyibuka ko kampani y'Abarusiya yari yaratsindiye isoko ryo kubaka, bahise bayibaninga, baravuga ngo Uganda ntikure kuyemerera kubera yuko iri bandingo kubera ibyaha. So wajya kure ugasanga twebwe nk'abanyagihugu, twebwe nk'abayobozi b'igihugu ntabwo bafite uruhare, ahubwo baraza agacengeza amatwara muri babandi bafite imyumvire iri hasi bashaka kwisenyera. So kugira ngo basenye ibyo bagezeho, nibaza yuko hari inzira nyinshi zikwiriye gukemura ibibazo, ariko ntabwo ari inzira zo gusenya, nta nubwo ari n'inzira zo kugaya ibintu udashobora no kubaka. Banza wubake, wiyubake, wubake urugo rwawe, wubake n'abaturanyi, hanyuma ujye gukompetinga n'uyoboye igihugu. So njye rero icyo navuga ni uko nsoza ni uko dukwiriye gutandukanya imiyoborere myiza na demokarasi n'iterambere, kuko buri gihugu icyo ari cyo cyose gifite uburyo iterambere ryacyo rizamuka. Murakoze. Thank you so much. Twihuta Gavi 2 minutes. Hari ukuntu hano tuvuga umuntu agafata umwanya muremure kandi ntamurezi ko ntabikunda. Twihuta nyuma dufate Jane. We have here Mugume Francis. After Jane, we're going to go with Mugume Francis. So go ahead, Gavi. And it's going to be better when we speak in English. If you confess you can speak English, go ahead. If you can speak Uganda, it's going to be better. If you can speak Nyankore, feel free. But even if you can speak in Rwanda, stage is yours. Yeah, thank you so much. I think ko ururimi rw'ikinyarwanda kenshi burya ruraduhuza kubera ko I think everybody have joined here because ba mumvise kandi space yakomeje kuba mu kinyarwanda. Nizera ko
abenshi bararwumva cyane bumva ikinyarwanda bo nkunda gukurikirana navuga ko nkunda gukurikirana iby'akarere cyane bo ndagira ngo nshire ibintu bibiri hano hejuru wese bitekerezeho kubera ko ndaza kubigarukaho gatoya nihuta ikintu kijyanye na demokarasi na demokarasi ndetse na social media these two things have put there kugira ngo bikore akazi k'aba westerns cyangwa se aba bazungu bo mu buryo runaka usanga ko demokarasi ntabwo tuyumvikanaho kimwe nta nubwo tuyisobanukiwe benshi usanga ko tuyitwarira mu cyuka gusa ibi bintu bifasha abazungu cyane kugira ngo banda mining cyangwa se barusheho kudusenya banyuriye mu bantu babashe kumva demokarasi mu buryo abazungu babyifuzamo bo sinzi wabivuze aravuga ati niba batabasha kugira ngo demokarasi bashizeho bayikurikize cyangwa se bayikore nk'aho nk'ibihugu byayishizeho wayi bashaka ibihugu bikiyubaka ibihugu bigifite inzira ndende ko ari byo bigomba gukurikiza iyo demokarasi ikindi cya social media nari mvuze dufite ikibazo cy'uburyo twizera Okay, fix your network. Fix your network. You are losing. Urimo gucika. Can you fix your network, Mr. Gavin? Then okay. As a co-host. Yeah, ngo turakumvise. Okay. Okay. Nari ndimo mvuga ntabwo nza hano na losing. Some reason in the same room, guys. Okay. Nari ndimo nari ngeze ku kintu cy'urimo kumva Fazi. Gavi, can you samusoka ugaruke urafata ko host ugaruke none maybe you have the better network. Okay. Yeah, sankugenda ugaruke. Twihuta David mbere ko dufata gende. Gakiza, are you there? David, are you there? Do you hear me? Ndaye ndakum, uranyumva? Go ahead, yeah. Yeah, merci beaucoup. Nda ntabwo ndi utinde numva bavuze ibitekerezo byinshi nari mfite hari umudamu umaze kuvuga avuze ibintu byiza bikomeye ariko ndavuga ibintu bibiri gusa birababaje kubona hari umunyafurika ushobora gutekereza yuko Uganda ishobora gusa okay so listen to me nikamzembire audience n'abantu baba speaker barimo kuza hano we are talking turi kuvuga kubiri kubera Uganda so urashaka kudufocusinge kuri imyigaragambyo cause mwamaze kwinjira muri democracy mwamaze kwinjira mu mibereho ya Africa my friend let's focus to the problem tugaruke mu Bugande ku myigaragambyo yabayeho uyu munsi this morning if you check the platforms zaba opposition nka Bobby Wine you gonna check there is a date and a time the Uganda cyangwa urubyiruko barasa guheadinga kuri parliament sibyo So ibi ngibyo kujya mukaza gupimira ibirere amateka politics let's focus tugaruke kuri imyigaragambyo iyo bari kwitiranya niyo muri Kenya in Uganda this morning Tuesday babwira abantu ngo bajye kuri parliament nibyo tugarukaho muri kujya kunjyana mu mateka n'ibitabo mwasomye we are not here mu bitabo mwasomye my friend let's go ijambo ni ryawe ufite umunota umwe yeah n'iminota ibiri bo ni nk'ibyo baruvuze imyigaragambyo na nivuze ngo biratangaje kubona hari abanyafrika batekereza yuko Uganda ishobora gusambuka abantu bitiranye ibintu Museveni kubagize igihe yego agize igihe ariko yaratowe manda zose kimwe nabandi ariko twese tuzi imikino y'abazungu babivuze neza tuzi ibihugu bagiye basenya muzi za Libya za bino bihugu byinshi bagiye basenya urebye narimo ndeba mu kanya Uganda ifite impunzi miliyoni hafi n'igice za Sudani za Congo Burundi n'abandi bavuye ahantu batandukanye na Somali kumva nk'icyo gihugu kimeze gutyo na levo kiriho muri Afrika turabibona twese ariko umuntu akaza akumva yuko bagomba kubisubiza hasi erega hari ikintu tugomba gutandukanya ibihugu bya Afrika iriya demokarasi dufite cyangwa tutegerezwa kugira ntabwo tugomba kuyigereranya n'iy'abazungu abazungu muribuka yuko igihe Trump yagumuraga abantu muri Amerika bakaja mu nteko n'ibiki babatwaye mu nkiko
ariko umuntu muri Afrika iyo bashaka umuntu kumukuraho bamuteza umuntu uraho ngaho yagira icyo amutwara abazungu bose bagahaguruka bagasakuza ngo yishe abantu yakoze ibiki n'ibiki byarabaye za Libya muzi ukuntu Kadhafi yavuyeho kandi Libya ahantu yari igeze yari iruta ibihugu byinshi by'i Burayi byinshi cyane ejo bundi barabigerageje za Senegal mwarabibonye ndetse we nanti biranarangira no kuri ya mugabo yagiye uriya musore n'ubundi birakomeje u Bufaransa ntabwo buboroheye rero wenda sinja mu mateka maremare ariko mu by'ukuri biratangaje kubona hari abantu bitiranye ibintu hari abantu muri twe bafite ikibazo cy'amoko n'urwango rw'akarere bakabivanga n'amateka y'abazungu n'iyo demokarasi bakabizana bakabishyira mu karere kwa kutamenya ya geopolitike bavugaga n'ibibazo byagiye biranga Afurika bakumva yuko umuperezida nkuru yagomba kuvaho gusiga igihugu kigasenyuka reka mbaheze urugero rumwe mumbabarire ukuntu abazungu bakora dufite twebwe mva muri Congo dufite umutegetsi hariya amaze imyaka myinshi tubasaba twaranditse twarashakuje twakoze ama manifestation tubasaba yuko impunzi zotaha bohagarika kwirukana abantu Vivance, I'm tired of you. Can you mute your nonsense mic? Like every single minute, I'm trying to mute you. Can you mute your mic? Thank you. Yeah. Quiet, David, when you conclude. Yes. Nari mbahaye urugero rwa iyo uwo bakeneye bumva bakuraho ni umuntu ufite agaciro ni umuntu wa ufite icyaya akora. Nari mbahaye urugero rwa Congo. Tumaze igihe dutaka muri mukubona ukuntu yamaze abantu. Abatutsi bashiriye mu maprizo barashize batwikwa baribwa ku manywa nta gihugu tutarabwira nta muntu tutarandikira kuva muri Amerika n'abantu abategetsi bose abazungu bakomeye ariko baracecetse kugeza ubu nyine ariko umuntu bakeneye bamuteza mayibo umuntu uraho ngaho from nowhere ni bariya mubona nabo ba Bobi Wine bande bayingabire n'abandi bene bari abantu bameze kuri donc bigatangira ari gahoro gahoro bakatsa umuriro ariko kandi n'abanyafurika nyine batagira ubwenge batagira umutima batareba iterambere batareba ukuntu Afurika yagenda erega perezida yahari ntagashobora kugenda ngo aheze abantu akazi aboze abambike agire gute no natwe turabafite muri ibi bihugu abantu bari hanze muri ibi bihugu by'abazungu hariyo bamayibo hariyo abantu bameze nabi hariyo barara ku muhanda ariko ibyo ntibabitubwira so perezida hari ayakora wenda imihanda imeze neza hari umuriro hari iki amashanyarazi hari ibindi n'ibindi abantu biga hari ibiryo ibyo bintu birahagije kandi Afurika iracyari inyuma icyo ni ifo kucumva gutyo ariko rero nk'ibyo abandi bavuze dufite ikibazo cy'ahantu banyuza ako kavuyo ariyo recommendation nshaka gutanga nsozo aba baperezida bacu bagomba kuza baba amaso mu buryo batreta opposition hari igihe opposition iza ikaza aho ngaho bagashira umuntu aho ngaho kudobya gusa mu by'ukuri atari opposition bo bafite opposition nziza zibafasha kuyobora ibihugu byabo ariko twebwe baduha umuntu ubushaka gusa gusenya igihugu no gusebya ababa bahari so za rero mu by'ukuri ntabwo twifuza yuko Uganda yagira akavuyo Uganda ni igihugu kirimo amahoro kiteye imbere ndetse uriya mugabo arakora amaze igihe ariko ntacyo bitubwiye hari wabivuze neza ntashaje kurusha Biden usigaye uyoberwa n'abaperezida yatumiye kandi bari bakimushigikiye so reka rero dusupporting uko dushoboye kandi twizere yuko nta kavuyo kazaba hariya murakoze Thank you so much, Gavi. I'm going to talk to you since we've been here. And I'm going to talk to you about your mayu mukogo. We co-host my friend. We hang on. Jane. Hey, good morning, everybody. Good morning. How are you doing? Great. I did it on you. Now I'm trying to give you a bit of a bit of a bit of a And I'm rushing. I'm going to show you. I think if it's like two things I want to talk about. Twese turi ku understanding I protest abajene nyine bagiye gukora hano
ariko nge na as abo tunabashije kuvugisha ibintu nasomye kuri social media ngo ni corruption bije gutuma ngo bakora yo protest demonstration ariko members of parliament as they are saying bagiye kumacinga kuri parliament members of parliament na hano bahuriye na corruption. So I think it's something else that is leading them to do what they are doing. Because one, urumva like members of parliament, MPs na hano bahuriye na corruption. Umuntu ashobora gufata niki, you get. I think it is another thing. Hanyuma ikindi, they are saying they are partyless, tribeless, and fearless and leaderless, but I am not seeing it this way. These people, they have a leader. Somewhere in the corner, they have someone cheering them up, telling them you can do this, you will do it. But they are behind. They don't want to show their faces. And I think that's bad. Because, well, if they, of course, they will do it. They will demonstrate. Nani kintu kiri bubuze ku demonstrating baragenda. Ahubwo let's play when the police is about pushing in the corner, ngo babone way yo ku destroying ibindi bintu. Because protesting, they will do it. But let me give you this experience. I've been in Uganda not quite long. I think I've analyzed these Waganda people, like the tribe called Waganda. These people now go further around the rest of Ugandans as Ugandans. For them, they are too proud to feel that we own the country. It's our land. It's the land for Kabaka. It's our own land. So they think only by removing Museveni. Let me tell you, if they remove him, Akajenda, it will be quite difficult for everyone that is living in Uganda, that is not a Muganda, that is not among their tribe. So, as in Omonwesa Shog speaking out this issue on this matter, yeah, fighting at these things to happen. Kweda, Uganda is accommodating a lot of people. Like, you meet people, you speak in Rwanda, it feels like home. And again, I had the chance of traveling, like in mbihugu byinshi byo muri East Africa, when the Somalia and South Sudan, I've never been there, but I've seen Uganda and Rwanda different, like. It is different. We are kind of free. Like, I can't express how these countries are beautiful. So abantu nyine bashaka ku destroying ibyo bintu bafite izindi mpamvu ziri behind zitari nziza ku bihugu byombi. So you will see Baganda telling you, we are sending back your president. Let's see if you will be having two presidents in one country. For them, they feel like Museveni is a Munyarwanda. I mean, that is why they are fighting. Go agenda, washagutanishinga the image with the protest. And that's really bad. So I think ndikurashinga, and I took too much of your time. I'm sorry. That is what I wanted to speak about here. Thank you so much, Jane. All right, thank you so much, and you speak all the truth. Mugume, Francis, how are you doing? Good, Father. Thank you, man. I appreciate you guys for hosting this space. My name is Francis. I'm Ugandan. I would like to just have a little quick of an insight as a Ugandan citizen. First of all, what is happening right now in our country is not definitely... It has nothing to do with our president. We know, all of us, and you guys who are not Ugandans, that Uganda has achieved so much for the last 30 years or plus, 30 years plus. And one of the reasons why we have, as a country, been able to be on the level where we are at is actually the consistency of the leadership. So basically what you guys
might not understand is that as a country keeps changing administration over and over again, especially in African context, it will really be very hard for a country to develop or to be at a certain level that the country wants to be. So the protests right now or the protests that are going on today, I understand on the other hand, I'm not going to say that our country doesn't have corruption, which has actually affected most of the areas or sectors that has that could be on another level today. We have a very big issue of corruption. And on the other hand, I would say that there's some elements or some people that actually are using this as a shadow to actually push their agenda. That could be, you guys are calling it Western or whatever. I don't know who it is. I don't want to speculate. But the point is, as much as we have a high level of corruption in our country, as much as we have a lot of issues that actually needs to be addressed, we have high level of unemployment, we have, you know, so many issues that we need to tackle. But, you know, it's progress. A country cannot develop in just like 10, 40, 50 years. If we don't, you talk about these countries, US or British or France or these big countries, they have been, you know, pushing development for the last 100 years plus. So you not expect any, especially now, we are African countries, we were given independence in 1962. And it's just recent. And we are, from that time, we've had constant wars and serious leaders. And how do you expect a country to be at the level that is, you know, where US, the level that US is at the moment? So I would like to just share this, just like, we love our president. I mean, I'm not gonna speak for all Ugandans. I'm speaking on my behalf because I know as much as there are issues that are happening in our country, but also like there's so much that this administration has achieved. First of all is the freedom. You're talking about people going on TV, on the national TV and actually abuse people. We are talking about sort of abuse our president. We're talking about like everyone is free. Everyone can do whatever they want in Uganda. Everyone can wake up in the morning and start doing business without even having to worry about taxes, without having to worry about anything. Like the freedom the president has given this country is just like, is unmatched, even when you compare it with other countries. So we're not, the march to the parliament has nothing to do with the president himself. And that does not really take away the fact that some of the leaders that the president has under his administration are doing the wrong things. And this is normal. Even USA, people are doing wrong things. Even in the UK, people are doing wrong things. But the part that I would say, if I had a chance, let's say to, someone would say, what would you do if you're in a position? Is maybe toughening the punishment on the case of finding if someone is found corrupt, how do I actually tackle that that problem of corruption? I think that's the only thing that our government needs to turn, of which they're actually working on it. I think you've seen the last couple of days in the headlines what he's been doing. People are being arrested, and that's the process. Fighting corruption is a process. It does not go away in 1 year, in 2 years, in 3 years. It takes time to put in place systems that actually could be able to curb down the corruption issue. I'm hoping that today there's no bloodshed. I'm hoping that people who are, you know, protesting today, they are not gonna do looting and what normally happens. I think you guys know. Well, we're not hoping there's not going to happen any business being destroyed and everything and infrastructure that we have in our country. And hopefully, if that doesn't happen, then hopefully the dialogue would be able to actually be the only solution. And I thank you guys for Godfather for hosting this and listening to different people sharing different ideas. And I hope it will be very good for people who actually doesn't know much about our country or more about the East African community, what is happening in the region. But it's just like it shows very good concern, as I think, in my opinion, I think it's from Rwanda, but having a platform to actually listen to people talk about these issues is very important. But we wanted to highlight as Ugandans, this is not the image that you guys should take in your minds and say, oh, there's corruption in the parliament. Of course there is. There's corruption everywhere, not just the parliament, every government agencies, even in businesses. I started my first company when I was 19. I was facing some little bit of, we call it kitu kidogo in Swahili. So that is something that is normal in countries. But do you fix it by destroying the infrastructure? Do you fix it by going in on the streets and destroying businesses and stopping everything? Do you fix it by
you know, being used by foreign powers that want to install leaders that can't even drive any development. So that is the question that I think should be, that actually concerns a country. When you see people, the government deploying military and police, there's no any other reason. How do they know that these are mere people who are protesting? It could be someone else. We've seen Western powers using stupid people. And actually, this is how the Western works.